Ni Nigeze abantu batatu, guseba. man. Nigeze gusebera muri Camp Kigali. Hari mu gitaramo cy'abatipe babiri bakoraga show zitwa ngo Bigomba Guhinduka. Barantumira, bampa invitation. Hari ukuntu rero bagutumiye bakwicaza imbere, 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 imbere. Ndagenda nicara imbere. Ubwo uvuze ibintu byo guhaguruka nyine, nibuka ukuntu nasebye. Ndagenda nicara imbere. Noneho nari mvuye ahantu ntayimo agaSkol Malt kenshi. Urabizi niyo byeri igezweho na kera, buriya niyo yanjye nagateretsemo. Noneho nicara imbere. Ko nakicaye imbere, ibi nsabye kujya kuyigabanyaho gato. Guturuka imbere muri cya gitente rero kirekire, Abanyarwanda ugatambika, ni ugaca mu bantu. Abanyarwanda ni abahanga. Ngo kwikiranura n'umubiri. Mba mpagurutse imbere, Ugiye nciye mu kwikiranura nawe. bantu, miliyoni y'abantu, njya bikurikirana. Ndongera ndagaruka nanone muri ba bantu. Ubwo harimo wenda n'abakuzi baguhamagara. Ndicara. Ngeze aho ngaho nasanze n'ubundi Skol Malt ariyo yateye inkunga. N'ubundi nkomeza. Komerezaho. Nyuma y'indi minota itarenze nka 20, njyongera gusubira kwikirana n'umubiri, hahandi nyine utabasha gupfusha kandi ukabona show iracyasigaje amasaha 3. Ndongera ndahaguruka, nca muri ba bantu. Muri iyo show nasohotsemo nk'inshuro ubwo ni eshatu, ariko kuko ugenda unagaruka ubwo ni esheshatu. Bukeye rero bwaho, abantu bamwe, urumva ugisohoka bwa mbere abantu bawe bakubwira ko ari fresh, bari banagukumbuye, bagutera peace, ariko nyuma baza kumbwira bukeye bwaho, nkajya mbona abantu ngo: "Ariko shahu uribonekeza." Ngo mbega kwibonekeza, nuko ngo wasohotse abantu bakivugisha induru ngo barakwemera, ngo uhite unagaruka ngo wongere usubireyo ngo wumve ko bongera bakayivuza, iki n'iki, bakora ni ukwibonekeza. Urabizi Abanyarwanda rero bajya bapfusha. Narasebye, ndavuga nti Ku mutima uti: "Uwababwira icyo umubiri wankoreraga." Igumane. Kuva icyo gihe rero ngiye kujya muri show, Urafasitinga. Bisa nkabyo. Uba.